hahandi wacaga utazengurutse uzahaca uzengurutse usanga umugenzi niyo yaratanga 300 kugera kuri TDM ruvuga no ku mujyi wa Kigali usanga uramuzengurukije wenda ugeze shehashika urazengurutse umanutse abona abamotari dusanze aho bategereza abagenzi mu mujyi wa Kigali baraganira ku mikoreshereze ya mubazi bamwe barayishima ni mujye abandi bo bayinenga bavuga ko iri kubahombya sha bro nawe ubyemera kabisa kuva morning kugeza izisaha nta numwe wigeze umbwira ngo dukoreshe mubazi singisi nyifite mubazi naga abagenzi bari kwemera neza ngo kubera ngo harimo agahendo ngo wiyumvikanye n'umugenzi ngo batagize batabarishije bya mubazi ngo barumvikana ngo nta gahendo ariko ngo yashyizeho mubazi igiciro ngo yari yagenye cyo kugenda ahantu ngo ntago kiramuhendesha cyane nyuma yo kuganira n'abamotari twegereye n'abagenzi maze nabo twumva icyo babitekerezaho bazirahendesha cyane umutari ajya kukubwira amafaranga mumaze kugerayo kandi mwumvikanye mbere yuko ugenda ukanamubwira ko amafaranga uyafite cyangwa utayafite ariko iyo yakubwiye ku munota wa nyuma ugasanga ntayo ufite kandi mubaza kenshi irahenda ntabwo bihwanye n'ibiciro dusanzwe dukoresha iyo twakoresheje mubaza nyuma yo kumva ibitekerezo by'abamotari n'iby'abagenzi umunyamakuru wa Radio TVTN yagize amatsiko yo kureba itandukaniro hagati yo kwishyura kuri mubazi no kwishyura mu ntoki maze afata moto imuvana mu mujyi Nyarugenge yerekeza ku Gishushu ngo arebe itandukaniro hagati y'ibiciro byombi Mota salama. Salama bro. Yo ku Gishushu? Tugende nare umusaza. Nangaye? N'igihumbi cyonyine. Oya. 700. Oya, n'igihumbi cyonyine cyadukoreshe mu bazi nare. Oya, n'arindwi gana. N'igihumbi bro. Ufite mu bazi? Shiraho mu bazi nta kibazo. Arizo. Cumi yashize amaze kwiyongeraho amafaranga 88 kuyo ndi bukwishyure ndarenza 88 kuri ya minota 10 naguhaye ugende ngo utunganye ibyo utunganya ubanguke nubwo abamotari n'abagenzi bavuga gutyo urwego ngenzuramikorere rura rutangaza ko umumotari wese uzafatwa adafite mubazi cyangwa atarimo ayikoresha azajya acibwa amande y'ibihumbi 30 by'amafaranga y'u Rwanda uyu ni Nsabimana Ernest umuyobozi w'ikigo ngenzuramikorere rura ari ushinzwe gutanga serivisi ya mita niba hari ibyo atubahirije hari ibihano nawe bimuteganyirijwe niba uri umumotari ukaba ugomba gukoresha mita iyo mita ntuyikoreshe nabwo hari ibihano biteganyirijwe umumotari ikigo ngenzuramikorere rura gisobanura ko impinduka nshya mu mikoreshereze ya mubazi zigena ko ibirometero bibiri bya mbere bizajya byishyura amafaranga 300 guhera kuri ibyo birometero umugenzi azajya yishyura amafaranga 170 ku kilometero kimwe mu gihe umumotari atwaye umugenzi ariko akagira ahantu ahagarara akamutegereza iminota 10 ya mbere ntacyo umumotari azajya yishyuza ariko mu gihe irenze umugenzi azajya atangira kwishyura amafaranga 26 ku munota noneho mu gihe urugendo rurenze ibirometero 40 ikilometero kimwe kizajya kishyurwa amafaranga 181 nyuma yo gukora urugendo rumvana ku mujyi wa Kigali nerekeza hano ku Gishushu nishyuye amafaranga 1000 nongeraho n'amafaranga 105 angana n'iminota 13 nahagaze ubwo motari yarantegereje nyamara mu gihe najyaga negosiya n'umumotari namwishyuraga 700 cyangwa se 400 bitewe n'ubwumvikane twagiranye bivuga ko mubazi uzajya wishyura amafaranga mubazi yakubare bitewe n'urugendo wakoze cyangwa se n'igihe wamaze uhagaze motari agutegereje Olivier Tisenge TV10